Uracuruza iki? Uracuruza iki, mwana w'umuntu? Ubuzima bwawe wabuhinduye isoko, aho umutima wagombye kuba usigaye ushyirwa ku giciro cy'amafaranga. Uracuruza iki, mukobwa w'ubwiza? Amaraso yawe ashyirwa mu rubanza, isura y'umunezero ikagurishwa, kandi ishema ryawe rikaburizwamo n'ishyari. Uracuruza iki, muhungu w'amaso manini, wahawe ubutwari bwo kubaka, aho gukomeza kuba inkomoko y'icyizere, usigaye ubeshya ukagurisha no kwizerwa? Ubutunzi bw'igihe gito bugukurura ariko bukagusiga uri umunyabyago, kuko amafaranga urya none ejo azasiga inzozi zawe zisadutse. Uracuruza iki? Umutima wawe wagombaga kuba ubukombe, wowe wagombaga gukunda nyakuri, uhisemo gusarura amarira y'abandi. Inzira wanyuzemo irakomeye, kuko isoko ry'umubiri rigira iherezo, ariko isoko ry'icyubahiro ntirijya rishira, niryo rigusigira izina ritazibagirana. Uracuruza iki? Ubuzima bwawe bwavuyemo ubusugi n'agaciro, ugatera amaso mu bidafite imizi, ugasiga ubuto bwawe bwagiye ubusa. N'uwari kugukunda nyakuri, aho kumushimira, umutima wawe umusangiza imitima igabanyijemo itakibasha kumenya nyirayo. Uracuruza iki? Isura yawe ugira ngo niyo izakugirira icyubahiro, nyamara uburanga bugira iherezo, ariko indangagaciro zirakomeza. Uracuruza iki? Agaciro k'amaraso yawe waremwe n'Imana nk'igicumbi, wowe wakagombye kuba urumuri, usigaye uri igicucucucu cy'isoni. Mwana w'umuntu, utekereza neza, ese ubuzima bwawe ni ikibuga cy'ubucuruzi? Ese agaciro kawe kagurishwa ku mafaranga cyangwa kagomba kumurika nk'inyenyeri? Uracuruza iki? Ubusore bwawe buzashira nk'uko ibihe bihita, ariko ibanga ryo kubaho mu cyubahiro rizakurinda gucika intege. Amarira y'abo wacunguye ku giciro gito azakuririmbira indirimbo y'agahinda, kuko nta cyiza kiva mu gucuruza icyo utagombaga kugurisha na rimwe. Uracuruza iki? Icyizere cyawe umunsi umwe kizashira nk'umurabyo, ugahera mu mwijima udafite ubuhungiro, kuko utaguze amahoro y'umutima. Uracuruza iki? Inzozi zawe wazigurishije ku nyungu z'ako kanya, ariko ejo uzicuza cyane ubonye ko nta cyasimbura ubugingo. Kuki utazirikana ko uri ishusho y'Imana, ugomba kubahwa nk'ingoro idasenyuka, kandi ko agaciro k'amaraso yawe katagomba kugurishwa ku isoko ry'isoni? Uracuruza iki? Ukuri kwawe ugakuraho icyubahiro cyawe, ugasiga utazi aho werekeza mu nzira itarimo amahoro. Ntiwamenya ko urimo kwisenya, kuko isi yaguhaye ibinyoma by'igihe gito, ariko mu mutima wawe harataka, umwuka wawe utaka ukeneye amahoro. Uracuruza iki? Ubuzima bwawe bwose, wowe wagombaga kubaka isi, nyamara isoko ryawe riragushora mu nyanja y'ubusabane butagira iherezo. Mwana w'umuntu, hagarika gucuruza amagara yawe, kuko agaciro kawe ntigapimwa n'ifaranga, ahubwo gapimwa n'urukundo n'icyubahiro.